Rayon Sports iriya ifite umwaku umuvumo tuzafivuyemo. Niyo njye nanabihorera ku mafaranga yanjye. Iti cyanjye ngiye kuri ngiye nyine nabyihoreye. Ariko ibindi nkoreshe bakurambere banje. Haramwe batabyumva. Abatubyumva rero nibo zajya bagenda babateza ibibazo. Kwizugiye nyine bumviye ko bagomba kuza kundeba. Harabaje bavuga ngo n'abapasteli bararaguza. Uzi joro ryabo atuma nasinzira. Mu gihe cya corona ahubwo barasaza. Abayoboke bagiye kubashiraho. Abenshi baraguye. Kwe ko tagisubira gusenga kandi gusenga n'ubundi ntacyo bibafashaho nyine. Nuko nko kuruhura umutwe rimwe kujya mu mugano. None ni gute abapasteli baza mu bapfumu kandi bavuga ko bazirana n'abapfumu. Ubone zo pasteli uhanura cyangwa se abandi ngo bahanura akabona ibyawe cyangwa se abandi ngo basenga ngabazimu n'abakingo bose ngo bakava mu muntu bakoresha izi imbaraga. Kongeye kwashimira bakunzi ba Kwezi TV tubashimira buryo mudukurikirana buryo muduhina abantu ibitekerezo bituma turushaho kubashakira makuru meza abanyura uyu munsi turi kumwe n'umuntu ntagari ubwa mbere n'umupfumu Eric Kanyamahanga ubushize twaraganiriye abakurikiganiriye twaganiriye ubushize bamwe baranagutse cyane bavuga baturabeshya baravuze kuti ikipe ya Rayon Sports uyu mwaka nta champion izatwara nta igikombe izatwara na kimwe mu Rwanda ntizigere sokera igihugu byarabaye biriya ni wabigizemo uruhare unde rero jewe boni bizaba kare bonye bizaba ngume kubikubwira Rayon Sports iriya ifite umwaku umuvumo tuzafivuyemo niyo njye nanabihorera ku mafaranga yanjye ariko kugira ngo zonye usubire ku murongo bizabagora ese dusubutunze dusubire inyuma gatoya ku bantu batadukurikiye ubushize harya ubundi amafaranga Rayon Sports kurimo n'amafaranga yaje gute byagenze gute ya kipe narayikoreraga nuvuga tubivuge mu mazina tubyeruye wayikoreraga ibiki naye yaraguriraga twara ibikombe bibiri by'umwaka washize bada 2018 hari okay ndangije twibekenyera amafaranga miliyoni 8 ba miliyoni 3 sigaye miliyoni 5 Gatongo rero baza kuzana bya bintu by'abanyangara. Ubwo bazaga n'abakinyi n'abayobozi. Eh, hari abakinyi bazaga ko cyane cyane n'abayobozi babo barazaga. Ariko arabo ntavuga amazina nyine. Gusa nyine barazaga. Iyo navuze rero nubundi bizasohoka n'ubundi bizasohora. Ubivuga icyo gihe kipe resora ari hagaze neza baravuga baturabeshya birangira ko kidatwaye igikombe ndetse twaye igikombe cyatwaye na APR imikino itararangira bavuga bati corona ubwije ikipe iri ku mwanya wa mbere itwara igikombe baravuga bati Rayon Sports nyine ubwibuze igikombe gutyo ubwo no kuvuga ko kuba byaragenze gutyo hari uruhare babigizemo nyine ni bya bibazo byabo nyine batajya bakemura uruhare rwo runarimo rurerure cyane rega buriyo ya ari cyo bita impigo guhigura bitarahigura rero nta cyo ushobora gukora mu kigende nk'umuntu urwaye inyatsi urwaye inyatsi ufite imyaku ubu ufite ahantu yavuye iyo myaku rero igize ikintu ubona cyangwa se kigiye kuza akindi cyiza cyagahita cyo guca muri humye cyahintu cyangwa ugatukibura mu masegonda kandi wowe wari wakiteganyirije uzi ko icyo kintu kije nyine ari icyawe uzi ko kibura mu marabi rutazi uko kigiye sibyo nibyo ngubyo nabyo rero ni muri ubwo buryo bariya nabo cyo gikomeye bindi bari riba no gutwara pe cyari cyo kuba bahagaze neza ahubwo cyabati umyanya y'intoki nyine kone yasiteramo iyari ya mbere twa igikombe urumva ko nyine ni bya iyayetsi yayo kare kugeza n'izi saa niko bizajya bimera pak zageze igihe bamenye y'ubwenge nyine agatekereza neza ntabwo mu gutekereza neza kugeza ubu urateganya ko bizagenda gute uracyakomeza ubishyuza komeza ubishyuze uzabareka kubona bihagaze ubu ngumwe ikipe ubona bimeze gute amaherezo yawe ubona raya gusa ngiye niyo nabyihorera nta kibazo mba mfite gusa ariko hari abakora mbere batajya babyemera ibintu nk'ibyo kavuga ati ngo guca umuntu atujyamo amafaranga ubundi ni ukubereke ko abakora serivisi zacu Yo ngiye ntabyihorera ngo batari akipe n'undi ndayikura gukunda ndayifana nkabyihorera. Kuko ubundi nibyo natakaje imbere bune yavuze ko ndabyihoreye ngiye ku giti cyanjye. Ariko ku giti cyanjye ngiye kuri ngiye nyine narabyihoreye. Ariko ibindi nkoreshe bakurambere banjye. Haramwe batabyumva. Abatubyumva rero nibo zajya bagenda babateza ibibazo. Kwizugiye nyine bumviye ko bagomba kuza kundeba. Niyo bazajya baza ni make make yatura. Kwega turanyudwa nta kibazo. Ariko gahunda zabo zigasubira ku murongo nk'uko zahose.
bifite bihuriye se wenda n'ibibazo ifite muri iyi minsi ibyo uri kuvuga wenda turetse ibyo kudatwara igikombe ibazo bivugwa muri Rayon Sports cyo gushwana kw'abatoza n'abana kw'abafana n'abayobozi b'ikipe gushwana kw'abayobozi ubwabo bifite bihuriye n'ibyo wira kipe nireba nayo zasenyuka ho tubyo yawe nyene nakubwiye ngo niyo nana bireka ngiye mu gitu cyanjye nimba babe bimukiye ruva ko singiye wenge ngiye ne bakoreye bafite nabandi bagiye badaba amafaranga yabo bagenda bakabambora bakagera bate urumva ko imyaka bafite ni myinshi niyo ngiye naterera iyo nkabyi nkabireka ariko ibibazo bafite ngiye nkanjye wabigiyemo nkabibona ibyinshi cyane bizapfa birangiye kireke kereka iyo kimwe ibibazo byose bafitanye n'abantu bagiyeho kwivurizayo kubaragurishayo kuragura nyine urumva ko n'ukujya kuraguza aho bagiye hose bibazo ko bambuye cyangwa yagiye kwishyura bagatanga impigo y'abandi bagahegura bitari ibyo rero finish muri make kugira ngo bikemuke ibibazo biri muri sport uravuga uti bazaze bandebe bazaze bandebe barebe n'abandi kuko sinyengenyine kuko ibyo nagiyemo nabonye ko atari nyengenyine abenshi bagiye bwa kwivuga wabwiye n'iki uko ari n'abandi bambuye oya ngiye ndabizi kuko buriye igiye gusuzuma umuntu cyaze kureba ikibazo cy'ikintu runaka utumenye ibyo byose aho yakoze nabi cyangwa yakoze neza ukavuga ati uyu muntu uko afite ikibazo kiniki gituruka he ubwo ashobora kuba yarakoze nabi ahandi hantu bya bintu yakoze nabi kaba ibyo bimugaruka ngiye narebye kibe ibibazo bifite abo ati se ibintu bibazo bituruka he ndayishungura ahantu hose ngiye ndeba aho bagiye se ibyo bakoze bikiri n'icyo byose ngiye mbibona nawe abimbwiye nta n'uwamaye amakuru yawe njye byigiye mu bushakashatsi bwanjye abakurembere banjye nibo babimbwiye uko bimeze mu yandi magambo gukemura ibibazo byawe wenyine ntabwo ntacyo byabafasha byasaba ko bakemura n'ibyo abandi bose bambuye wewe iyo ushobora kubikemurira ukabasha kubafasha ibyo ni umuntu akabanza kubihagarika si byo ariko turabikemura nyine n'ubundi ni kwa kundi ntabwo azajya ahoramo intonganya kandi igikombe kugira ngo uzagitware zirabitangaje ngo uyu mwaka wagiye kuba bazatwara uyu mwaka ntugiye kurangira n'ibiteganyijwe imbere nabyo bazabibura babireba uko bizagenda ndumva nta kintu navugaho ariko ibintu se siporo nisenyuka wumva batazakwishyiramo abafana umufana se umufana ni iki umufana ni umuntu nkanjye kandi nawe bamuhemukiye ntiyakomeza gufana kuko nanjye nayifanaga niyo mpamvu nanjye nemeye kuyifasha sibyo kuko nta muntu ujya mideni sibyo ku kizi nabagiye natumye banjya mideni nyine ni uko nyine nanjye nayifanaga ariko umufana wese afana ikipe kubera ko yamushimishije yaza gushimishije uko ukayifana ntabwo bibaho andi makipe ari hanze ni menshi kandi akushoboye ese ubwo baba abantu bo muri Rayon Sports abo bakinnyi uvuga bajyaga baza gushaka ibitego ndetse n'abakinnyi baje gushaka kugira ngo batware ibikombe ndavuga na abayobozi b'ikipe kugira ngo baze bari bakubwiwe n'iki njye nabonye baza gusa hari umuntu waje kwivuza ngaha niwe wabarangiye nyine nawe nyine w'umuyobozi nyine wuzuye zo hejuru nyine ufaniye ikipe niwe wabarangiye nyamara bino bibazo mufite hari umuntu ushobora kubibakemurira aza kundeba nyine n'ubwo buryo byaciyemo n'ubwo ngubwo undi muntu wabarangiye ukomeye nakoreye aho ati nyamara hari umuntu nzi ushoboye nanjye yamfashije ibi n'ibi n'ibi nta mwagenda warayasanga yabafasha ni uko baje nyine uretse Rayon Sports se abandi bakinnyi andi makipe iyo nkorera abantu benshi haba amakipe haba abahanzi haba abakinnyi nkorera benshi cyane hari abajya bavuga ngo n'abapasiteri bararaguza uzi ijoro ryabo atuma anasinzira muri igihe cya korona ahubwo barasaze abayoboke bagiye kubashiraho abenshi baraguye kubera ko batagisubira gusenga kandi gusenga n'ubundi nta kintu bibafasheho nyine nko kuruhura umutwe urimo kujya mu mugani none ni gute abapasiteri baza mu bapfumu kandi bavuga ko bazirana n'abapfumu ubona izo umupasiteri uhanura cyangwa se babandi ngo bahanure bakabona ibyawe cyangwa se babandi ngo basenga nka bazimu n'abakingo bose ngo bakava mu muntu bakoresha izihe mbaraga sikoresha imbaraga z'imana iz'imana se nizihe wowe kukiza imana iba itaraguhaye izo mbaraga bo bazikurahe kandi zawe ubwo ni imbaraga basenya z'abazimu n'abazisenya kuko kuba bafite izindi ziruta za zindi z'imbaraga ko z'imana ni izihe z'imana aho utazigira nawe z'imana urazifite rwose niwe wibeshejeho ntufite imbaraga yo gushaka amafaranga se ukayabona nawe akubwiye ati kugira ngo ikinyamakuru cyawe gitere imbere uragana aha n'aha
cyangwa se ugane muri banki uguze amafaranga niba ari kamera ntoya ufite ugure nini wajyayo aba bapasiteri nabo barabwira ati niba ushaka guhanura ukabona abakiriya uraca muri izi nzira kujya uzajya uhanura umuntu cyangwa se ubwe kanaka wicaye aho ngaho haguruka kubera ko wamubonye nyine imyuka yakwiyikweretse umuhagurutse icyo gihe niba abona ukoze ibintu nk'ibyo abayoboke bazaza ari benshi umupasiteri uje ko ushaka abayoboke bawe aricara ukamucisa muri saro akakubwira nari nje gushaka ko umfasha kubona abayoboke ubakubwira ngo iki buriya abapasiteri bafite gahunda zabo nabo ukuntu babigenza si kimwe nk'abantu baje kwivuza bisanzwe sibyo ubwo yaza njyewe rero ko tukubwira ko ari pasiteri akaza nk'umugore usanzwe ariko nawe ako bayitwara uko nk'umuntu nyine mu kugenda wishahisha ukuntu wala anagutuguza na mbere ati ndashaka iki gihe iki ntihagira abantu bazaba bari wawe nzaza indi nyenyine sibyo kugira ati ngiye rero ndashaka imbaraga zajya ntuma mvuga buri wese akanyumva hategeka bikaba nkavuga kandi bikagenda nkuko mbishaka ntazi n'imbaraga baba bashaka kuko ushaka amafaranga ushaka ubutunzi nyine akubicijiye hehe cyane bihitire ngo ni ijambo ry'Imana yene byikwitira kugira ngo barye abaturage amafaranga yabo banga asanga sindi mudavura umukecuru maze imyaka 8 arwaye ibintu byamuteye yirwa kwa baba pasiteri yirwa he leta yizwe imyaka 8 naha atageze no mukecuru umushaka muramubona urumva yirwa za kanyara yiga hehe hose yirwa yirwa senga yirwa rya za rusumo he pasiteri bamwe yanga imana izagukiza imana izagukiza imyaka 8 gashire ejo umwe nti yarapfuye warabashije kumukiza se amazi iminsi 3 hano sibyo ayo kuyaje aho je mufasha mu maboko barigenza atabasha kujya kuri toilette tumutegengira gadogo urumva akubarigenza akijyana akagaruka akabasha gukaraba amazi iminsi 3 uva mu myaka 8 yari amazi wamuhaye imiti gute ni imiti wamwahiriye ni iki oya ari imiti ubundi irwanya imyuka mibi urayimwuka sibyo ugashaka n'abandi ugahamagara n'abakurambere bakamujya mu bakavanamo za ya myuka mibi irimo kwe ko nyine abakurambere banjye baba bamurushije imbaraga abo bandi bakamukuramo bakabakuramo bakajya ahandi abantu babashyira icyo gihe gisigaye rero ni ukubaterekerera bakaguma aho ngaho nyine bakajya mu bandi cyangwa se umuntu akabasubiza kwa nyirabo iyo badashoboye kubasubiza hehe kwa nyirabo bakagenda bakamuhita urugero n'ibindi mu iminsi nabonye n'abandi bapfumu basarungu n'abandi bose ari abantu batoya mu iminsi kuki abapfumu kenshi twumva ko ubundi aba ari abasaza n'abakecuru abantu ushobora kuvuga ariko buriya umuntu w'umwana nka Erika afite imyaka 20 n'ingahe cyangwa se itarenda iteze kuri 30 ibyo bintu by'abakurambere ni iki kari bumuntu n'indi muntu umwe intelektuel wageze mu ishuri ibyo by'upfumu uhurira he nabyo wabikwihiye kuba rero aho ikintu bita impano mu muntu ni igihe nkatwe tuvura nkanjye ndi hera urugero ni umurage narazwe muragwa na sokuru wanjye ni inkono nayisanze kwa mama niyo sokuru yamusigiye ati uzamuha umwana wawe wa nyuma yagiye kubona mbona ngewe biramfashe tu uzajya bikamvugiramo bikambwira iki n'iki nanjye najyaga kuraguza nkajya kumenya ikibazo kindiho zabyumva hakurya iyo ngiyo barambwira ati rero ufite abakurambere iwanyu bakomeye kandi bafite imbaraga ntaho wabacike nta n'uwaba bafata ngo abakoresha gahunda yabihari ni wowe ugomba kubyikorera icyo bafashije ni ukuza bagaterekera ibishoboka bakanyereka buri kimwe kuko ibindi ngewe mba mbyizimo ndaryamo nkarota nyine bakanyereka nimba ari ikintu ntekeje kikaba nk'uko nyishatse urumva kubera iki nyine bibindi mu maraso ariko muri iki gihe hari benshi babigize business bakabona ngewe rike mfite icyo nigejejeho kubatuze kuri uwo muntu karagura abenshi batubwira ko turi abatubuzi sinakaga kubivuga ugasanga benshi babigiyemo batazi gahunda zabyo batazi aho biva n'aho bigana kandi kuvura ubundi wari impano y'umuntu sibyo abakurambere muri make uretse abo twavuze abantu uvura wenda hari n'indwara uvura ibiki muri rusange wenda uvura za ndwara bakenera kwahirira abantu n'iki muri make ubundi umuganga cyangwa se umupfumu uvura ibintu bimeze gute ubundi njye mvura ibintu byinshi ibyo nshoboye byose ndakubwira ngo ikibazo cyawe nzaniye ndagishoboye icyo nashoboye mvuga ati sinye ushoboye umuntu arwaye malariya yazi iwawe malariya ntabwo ngiye kwivanga mu kazi santere do sante zirahari za kizungu baguhe kwa ete ubukire nyine kuko iyo ngibyo urumva ko waba ufite mituweli
ngo mu 5 bime kare uzuye gusetera dosata ugatanga 200 ntabwo bishoboka nange rero ndavuga ati rero wowe gisatura dosante kwa kizungu rero bajye kukuvurira kwiyudwa imarare ya nyine wundi nge mvura amarozi yaba ari amarozi yamategano yaba ari muhuherano yaba ari ubutemekano tubyo nkavura kugarurira ibyibwe bikagaruka abajura bibyo umuntu havura amadayimoni n'amajini n'izanya bingi n'imandwa umuntu babateje ni cyangwa se ari byo mu miryango wawe wanze gukoresha kugira ndo cyabikeneye ndabifata nkabishyira mu byanyu kusinduza n'ijana ku ijana cyari mutoya cyakeneye byinshi sibyo habasha no ku no kwishyuza abantu bibambuye abandi kwamburwa nyine umuntu kuvuza amafaranga yawe ubuse uko mfite nk'umuntu wanyambuye ariko akaba yaranyambuye ntanaho yayakurira nta n'imitungo afite wabigenza ute tujye nange ndabibona atura muntu kuyikiranye nta kintu afite yakuguje wamuguje amafaranga ajye guha umuceri w'abana yose nimba umukurikiranye aho 2023 yamuhaye abikure arakodesha akaza akora ni ahembwa wenda icyatano ku munsi n'umuhinzi cyangwa se igihumbi ku munsi n'umuhinzi kandi igihumbi n'ubundi aragenda gihahisha kirahagishe n'acyo n'ikimuhaze uramukura hiki ubwo namubwira uti uri yawariwe n'imbwa ntacyo wako rwose namubwira ati tahira rwose ngiye duba nakintu nagufasha ariko ari wa wundi ukwambura urugende cyo gihe warambona ndamutanyaga akumirwa eh ndamukanyaga mbye ariko mu bisanzwe sinye mpohotora abantu tukoresha ukuri kuzingura amasambu no kuyazinga byo ndabikora cyangwa se amazu runaka kuyazingura gute ubwo kuyazingura igihe ushyira ku isoko ukeneye abakiriya ukababura yendaze nkazingura hanyuma kuzinga kuzinga ushobora kuvuga ati n'abantu bakigiye kuntereza ukaba wahazinga cyangwa se undi muntu nagujije amafaranga agiye kuza kungurishiriza isambu kandi nteganya kumwishyura ukwezi uku n'uku hanzingire baje cyaka y'amafaranga nishyure kimwe na banki nyine bati rero banki ishobora kunereza kuri 25 si kwa 8 cyangwa kwa 9 cyangwa ko yanzingira wenda bakazajya bazana abakiriya nibahashimwe bagasubirayo njye nazabishyira mu kwa 10 ariko utazabambura ubwo ye izabambura nyine nanjye nkabibona ntabyo nkora kuko ujye utekereza n'ubundi mba mbibona abakurambere banjye ndabafite barakora mvura byinshi mvura kuzingura abakobwa nkazingura abagabo abakobwa kubazingura gute kudashaka cyangwa se kubazinga kubyara kubazingira urubyaro nyine kubazinga kutabyara kuzinga umukobwa ngo ye kubyara si uburozi n'uburozi nyine n'uburozi barakuraga kureba ahantu bakumanika gushyira aha ndavuga ubwo yuzinze umuntu ntuba umuhe mu kese kandi avuze kutajya uhe mpohotera abantu navuze kuzingura abantu sinjya nzinga nzinzinga abagore b'abandi sibyo nzingura abandi barozwa ahubwo kuko bari akazi sibyo ese bene abo uba yarabazinze nawe kaba afite imbaraga ntushobora kujya gukoraho ugasanga zikurusha uda abantu bafite imbaraga nyinshi nabateza abandi ibintu guteza amajini se baguteza ubukeri cyo bitinyatsi baguteza urwangaro baguteza mbese ibintu nyine undi muntu ashobora gukorera ariko abikoreye iwe abikorera ku gicumbi cye abo bantu nibo bafite imbaraga nyine no kurwana nabo kugira ngo umuntu akire ni uko usenye bya bintu bya wa muntu bya wundi wabikoze kugira ngo abisenye bya bindi bye uko bigenda nk'ubu hari umuntu waje kunsura hano Nkotin cyaje kuza kugushimira ku byiza bankoreye. Barabuze urubyaro. Mukoreye iki niba ari yamona nasinze abantu benshi bamukoreye iki? Babuze urubyaro. Nkungu afite umwana w'umwaka umwe. Arambwira ati rwose ndashaka kuza kugira ngo tuganire ngushimire ku byiza uwo nkoreye. Umuntu atayumva ngo iyo yabuze urubyaro hari abandi bantu bavura izo ndwara. So umuntu wese wabuze urubyaro aba yakureba cyangwa bindi hari ibyihariye. Kubura urubyaro ushobora kujya kwa bagagupima. Bakavuga ati uyu muntu ntakibazo afite gusama yasaba ayo kubika gushobora kumera nk'imyaka 10 utarasama biba byitewe n'icyo ubwo ni ukwa kuzingwa nyine bakakuzinga kutabyara bakakuroga icyo gihe iyo bakuroze ngewe icyo nkora ni ukuzingura ukabasha kujya gute kubona urubyaro sibyo ukabyara nyine nta kuri nawe ukamera nk'umubyeyi nyine ukaba umubyeyi nta kibazo ndikumva ni ibintu byinshi bitandukanye ariko byinshi cyane kuko
bitari na kure nabo hanze ndabavura uri muri America se mu Bwongereza kubavura baraza ukabavura cyangwa bavurira ngombwa kuza abakurambere ni umwuka cyo uratu urabatuma tudashaka kujya kuvura umuntu uri muri Canada n'umwita kanaka kuvuga n'igise kuruke arahana ukagenda bakamurebere ikibazo cyo kumusuzuma akagaruka bakagira ikibazo afite n'ubwo gatoneho ugende mu muvurire cyo cyo kugenda bakamuvura bigakebuka tu nta kindi kibazo rwose kibaye kuko iyo ngibyo ni ibintu yashyizemo imbaraga abantu bo hanze n'abakurambere bo handi bo hanze nanjye nanjye nkoresha ibyo bafashe nanone bagenzi babo bo hanze n'abandi bakurambere bo hanze nkoresha ikindi kintu mu bumenyi bwa benshi kuva na kera abantu bazi ko bapfuma ni ahantu ugera ugasesera ahantu hatabona mu kazu k'ibyatsi n'iki hano hantu uko ndabona iminsi kugendeza uko hari imizo mishize ubwo twakoraga ikiganiro bwa mbere nuko umuntu ubungubu wubatse ibipangu wagize gute abantu kwizera kandi mu mupfumu n'ibi bintu wubaka ibipangu bimeze gutya ntabwo wenda bavuga batishitikanya buriya ntabwo uri nta muntu umupfumu ameze kuriya nta kubona bari umujene uri smart ntabwo bihura hanyuma ikindi aya mafaranga yose wenda ubakoresheje hano niba atari ibanga ari mafaranga ukura mu ibi bintu cyangwa wenda ni hari izindi business call mu by'ukuri ngewe nta kari kazi nkora kazi nkora nabo kuvura abantu gusa uravuga ngo ukoze neza cyo kintu ukoze neza ukibonamo inyungu yukoresheje ukuri niba mvuye umuntu agakira ejo akagaruka akambwira ati narakize akaza kawenda akanshimira akagira ishimwama igo shimwanye ndikoresha akamara kugira ngo wa muntu atazaza akavuga ati se wewe ko tuguze tukagushimira ayo tugushimira ushyirahe ko tubona abantu ubundi bavuga ngo uravura abantu nawe utivuye ubukene hato umuntu uratanga umuti w'inyatsi nanjye tutubona yarakwije ubona amafaranga n'ubundi ntuyakoreshe uri abapfumu benshi nyine ukunda ibintu byinshi cyane cyane inzoga abagore ibintu byishinze rero nta kintu ubona kuko byose nibitwara amafaranga mpamvu ugiye ubona nubaka nkagira ne nuko ibyo byose mbasha kubyikontoramo nkabyirinda kandi abakurambere banjye mfite nabyo ibyo ngibyo ntibabikunda ntabigihe nyine sibyo ntabigihe babasha kumfasha no gutekereza nkomeye gutekereza ibintu bizima bakama n'ubushobozi bwo kubikora sibyo niba baje gukemura ikibazo cyawe ejo kagaruka gakanshimira wenda ukamuha 200,000 cyangwa se 100 icyo gihe nzanjye nzatekereza bo bazamfasha kugira ibyo nyakoresha kandi ati hari ahantu turabona hakeneye akantu wenda ugende ugatunganye fata amafaranga yawe kuko nanjye nanjye amafaranga ndayasaba sinyijerera ku giti cyanjye tugenda nkayasaba ati ndashaka gukoresha iki n'iki kizaduha inyungu iyi n'iyi azasa gutya bakambwira ati yafate nta kibazo kera tuzi ko abapfumu bavugaga bati batumye wenda inkoko ibara rimwe cyangwa ihene niko njya mbyumva ibintu nk'ibyo urugimbu niko nawe nibyo nawe ukora cyangwa ibyo ni ibya kera ubu wenda byarahindutse hari ushobora kuza ukamuvura utamutumye ibyo byose gusa njyewe nkutuma inkoko kugira ngo nkutsirikiremo gutsirika gusa ugiye kugira ngo umuntu atazongera gukuroga nk'ubu iyo umutsirikiye mu nkoko iyo wagiye kukuroga babona cya gisiga cyangwa se ikintu kiguruka mu kirere ubona nyine rero ikintu kiguruka nk'uko abantu igisiga nabyo bya bintu babyoroheze bikajya muri ya nkoko kuko ya nkoko n'ubundi maje kugutsiga kuko muranywana urayo kuri kwigendera bya bintu bibi byagezaga kugufata bagira ngo bigufate bifata ya nkoko mwanywanye nge nta kintu njye ntuma ni inkoko iby'ihene byo ushobora kubinzanira ihene yo kugira ngo nshimire tu twisangirira tukanezerwa abakurambere banjye mukaganira haba kiri ikibazo waba ufite ukakibatura bakajya gukemurira nta kindi kibazo rwose kandi buri wese mufasha uko ari sinyandobanura buri wese mufasha uko ari ukibazo kinga cyakira neza cyane icyo mbere ni uko ukimukemurira ntabyo amenye ko kuri mbona babandi biga ku butaro ngo biga ngo bafashe abajura ku gitoki cyangwa se mu murima ya biriya ni ubugagaza ibintu bidashoboka kuko iwawe ni ngufatira umuntu nimbuje hano ngo umuntu ugende ngo iwawe ibutare umuntu agafatirwa ibutare njyewe nzahagira gute n'umunyamakuru ntabwo bishoboka kugira ngo ugaragaze ibyo ntakora rero oya njyewe narabyihoreye nzajya ngaragaza ibyo numva nkora nshoboye kandi eri ndongera kwibaza hano hantu wambwiye uti abagiye bamenya hahawe n'abandi ariko se umusanzwe nyine umuntu ushaka kumenya nyine hano hantu ukorera nk'ubu umuntu abantu batukurikira bavuga ati nshaka kumenya uriya muntu akorera hehe
hano kurera hari ubundi hitwa gute umuja kugera hano ubwo azabaza ngo yukagiye angaha rero ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Jabana mu kagari ka Bwera Mvura mudugudu babita Gitenga cyangwa se n'undi muntu ushaka kugira ngo angane mufashe ikibazo cyacyo cyose yaba afite ikibazo cyacyo cyose ashaka gukingezaho haba ari umunyamahanga se haba ari umunyarwanda haba ari uhahe ko nabahanze nabo ndabavura bamamagaye kuri 078 gatatu gatandatu 8 gatandatu 8 gatatu 9 tigo ni 072 gatanu gatanu 4 gatandatu gatanu 9 kabiri iyo niyo tigo yanjye wanshaka wese yamamagara ku kibazo cyacyo cyose nkakimufashamo ikidashoboka ndabwira ko ntikishoboka nyine hari abajya bazwa basubiza iyo kwabwira ati nabo hari abajya bazwa ngabasubiza bitewe nuko nyine cyangwa iyo uravuga uti ntago nasubiza amafaranga inyuma uri amafaranga uzaje umuntu nkatwe tujya amafaranga aciye mu mucyo amafaranga aciye mu binyoma nta kintu amara aciye ahantu hazima mu bintu biciye mu mucyo bintu by'ukuri nyine barakubeshya kugira ngo umuntu azaje agenda kuvumagirira ibyo nabyo ni umwaku wa witera tubyo kemura ikibazo ushoboye kidashoboye ubwira ati sinyishoboye uko nawe je nubona undi muntu zavuga tujyamura kwa kara akabambwiye ko ikibazo cyanjye bagishoboye ariko cyawe bagishobora kubasha kukurangira undi niko bigenda ukoresha ukuri urakoze rero ku kiganiro tugiranye David.